Karumira nta muntu wo muri urugo ugomba kumenya akazi dukora nyirizina. Nizere kubyumvise. Ariko singiye undebye ubona ndi umwana koko ku buryo navuga ibintu byose mbonye. Oya nyine burya hari igihe umuntu anacikwa n'icyo ukaba wanakwivamo ariko ntacyo ubwo mbikwibukije. Ariko buriya nanjye najya ngusaba ikintu kimwe. Ikeze. Buriya nyabyenda na Sharoni ushatse wabareka. Bagakomeza bira bintu barimo byo kubyina ibintu byo ibintu nka bira by'imiziki urumva niba uri umushinga wabo bawutangiye bagakomeza bakawukora kuko bazabihugiraho natwe nibo babashe kumenya akazi dukora ahubwo se hagati aho kutanishyura amafaranga yanjye 100,000 nakugurije amafaranga aho zikuburangira nzi ko yamaye oya ndakeneye cyane ko bimeze gutyo gusa nyine ahantu nari nyiteze ntabwo nahise nyabona ariko buriya ubwo nageze muri dukorane limitizi bizamfasha mbona amafaranga nzakwishyura saa hano nta kibazo ariko si wowe ko ndeba uzi utwitura aho ufite ikihe kibazo ntacyo nashakaga kubabaza niba mwamwarangije nanjye na nyabyenda tujye muri pause mwarangije kuvuga nta kibazo Mutesi yansobanuriye yambwiye ko mufite umushinga ufite imbaraga
mwakomeza mukagenda mu kawukora nta kibazo mugakomeza mukishutinga koko sirabyemeye mugakora video nyinshi mukajya mushyira kuri YouTube channel yanyu ubwo tukazareba ikibivamo cyero urabyemeye koko nta kibazo kabisa urakoze urakoze numva kutari buze kubyemera urakoze wewe nda wewe murindagira Nale vegetarian. Yes boss. Ubona ko ngo none ibintu biri mu murongo neza. Igikurikiraho rero. Ubu tugiye kwiga amagambo. Ya yandi tuzajya dukoresha ku buryo nta muntu wo hanze uzajya amenye ngo turimo kuvuga iki. Nimba ari nk'amafaranga wenda n'urugero twabonye. Muratanga ibitekerezo amafaranga turayita gute. Nimba se hari umuntu wagiye ku kazi akaba wenda se akurikiwe kugira ngo bagenzi be bimenye nta wundi umuntu bimenye azabitubwira gute kandi mu gihe azaba dusanze mu bandi cyangwa se kugira ngo hatagira umuntu umenye ibyaribyo ikindi ese igihe wagiye ku kazi ukaza nta kintu wabonye kandi abandi bakibonye ibyo twabitandukanye gute ibyo byose ni ayo niyo magambo tugiye kunguranaho ibitekerezo ku buryo twe tuzajya tubikoresha nta wundi muntu umenye ibyaka ubururo twahera ku cy'amafaranga mugatanga ibitekerezo amafaranga umuntu wese aza amafaranga iki se umuntu ntiyayita ingoborera ingobori ni ibiki njye mfite igitekerezo njye ndumva twayita inseke inseke abantu bose barayizi bana inseke abantu bose barayizi tuyise mukuru wabo se ibyo bintu biraje reka amafaranga tuyite inyama kuko ubusanzwe murabizi ko twebwe turi intare vegetarian intare zitarya inyama ariko noneho inyama zacu ni amafaranga reka tubyite inyama siko mubyumva bose ureba kure kabisa naho ubone se Sanya byenda reka nkubwira sinjye kukwirarira aho abajura bahanga aho bari bangengereje sha sinzi ko nani no kuzabura ntabwo nari kuzabura sha oya abajura bo tugomba kubijyana erega cyagiye bura no kwa nange nari ndi kumva nta n'imbaraga mfite cyangwa yo hazumwe tubireka na ngiye ngiye kugufasha gucuruza none duhangaye nabo bajura ngiye ntabwo numva ukuntu umunsi rimwe ukwiye wa gatatu mu cyumweru binyibutsa se byo inyama niyo sawa inyama ni sawa cyane inyama ni sawa nawe twagiye ese igihe umuntu yabonye izo nyama tuzabwirwa n'iki ko yabonye inyama yazivuga gute se wa presenta gute izo nyama cyangwa ugatanga raporo gute ku kubandi ko azibonye tuvuge nk'urugero ushobora kuba kumwe n'umuturanyi wawe nkagusanga kandi izo nyama nzifite nzakuvana gute afira umuturanyi uwo muturanyi nkubwire ko hari icyo naronze ni ukuvuga ngo inyama uburyo bwo kuyibona arayita ngo ikira igihe wabonye izo nyama kugira ngo ubibwire bagenzi bawe ahubwo njyewe numva twabyita nko kubona izo intare mwaje muje akazi mu karimo neza kubona izuba izuba ndumva atabari wabonye izuba ntiwagira nk'ibintu by'umunaniro izuba ntabwo rya gutera hangover ku buryo yana kwica ubu ushobora kuba wagira nk'ibitotsi ukuntu ahubwo njyewe ndumva na umuntu yavuga ati se ni umusenyi ndumva bitavugitse kubona vegetarian akazi tukarimo oya ikibazo ama tuvuge nk'urugero umaze kuyabona umaze kubona izo nyama ndamutse nje nkabasanga muri kwenjoyinga ahantu nkababwira ngo nanjye nari kwicara aha ngaha ariko ndi kumva ndemerewe numva nshaka kuruhuka numva naniwe nk'urugero numva mfite ibitotsi
icyo kintu mwacyumva gute ku buryo undi muntu wakumva intare iri hagati yabo bantu yahita yumva ko reka nkurikire mugenzi wanjye nubwo wabasiga hariya wamaze kubabwira ko ufite ibitotsi we yahita abyumva tayari sinzi uko mwabyumva mu ako kantu ni sawa cyane bana yongwa ari bana iyingwa hano tujye kwandika amasomo tumaze kubona inyama mfite ibitotsi no igihe wabonye ibitotsi wenda urakurikiwe ibaza ariko nabo baramboneraga nge ndaje ngufashe so rwose ugomba kugufasha ukamba hafi ariko nyavye numva nkubwire wagira wareka nkubu umukuru wa waramutse amenye ko dukorana umva noneho yakiyahura wa nawe so musobanure ko bakwiba ukabwa ukambwira ko nje mu kimbo cyo kuba nagufasha nyine atazagira abandi bantu bazongera kuko bambonye ndi hano aya avuga ati amutepe nako noneho tinyuka ku mutu nahantu bahera rwose nanaho bantu ahubwo unyimbwire ukuntu curoza igihe ukurikiwe twebwe twakora iki kugira ngo tubashe kukudefanda wabitubwira mu yahe magambo igihe waba udusanze ahantu biri ngombwa yuko abantu batamenya icyo tubwira tumeze neza nk'abari mu kizamu urakurikiwe turakurikiwe twabyita ko wenda se nk'imvura ikubye imvura ikubye ijuru riraguye se ijuru riraguye ibyo ngibyo kera arabizi ariko njye ndabona n'ubundi kera ni joriji wabikoresheje ndabona nyine n'undi muntu amafaranga umuntu akubaje ati se ati bimeze gute se wakunda wiruka amasigamana ati wapi mana imvura ikubi hano inyuma irenda kunyagira imvura kandi imvura koko nta muntu witegereza buri wese agira vuba yanura ati imvura idiridiridiridira hano ikubeti ngahariya ndumva nagushyigikira nawe unabonye imvura ngo ayitegereze ariruka akayisiga ako kantu uvuze nakemeye ibyo nibyo kabisa bayisiga kabisa ubwo imvura irenda kunyagira tugahita twebwe tumenya ko wakurikiwe reka ukamenya uburyo umuntu ahitamo ukabaringa neza ni sawa ukamupoketa sasa ukapoketa mugenzi wawe urumva atari byo ikindi ese igihe ugeze hano nta kintu wabonye wagiye guhiga inyama wazibuze nta n'ibitotsi uvanyeyo turabibwirwa ni iki se wavuga ati se wenda ko ari ukunyerera se oya iryo rirakoreshwa inaha muri iyi karitsiye impamvu kunyerera ni gute se wavuga ko wanyereye mu zuba nta mvura yaguye n'intare wahita ubyumva n'intare wahita ubyumva ntare se ntare ijya inyerera ahubwo ndababesheze ko intare inyerera nta muturage uzi uko turi intare ahubwo njyewe numvaga twabyita nko gucumbagira nuko nabyo ukaza wenda wavunitse nk'akaguru ukaza uhita uvuga ati ngewe ndacumbagira nyine bikumvikana ko nta kintu wacyuye ko byanze kuko no ku maso biba bigaragara aho ni sawa ibyo bintu njye ndumva ari byo ndumva ko nta kibazo kabisa iriya nzoga niyo yahanze buriya nzoga nangahe iriya ni 16 16 ariko iriya inyuma niyo igura menshi 60,000 60,000 reka hano harimo ibintu bihenze nuko nyine nabo barabona ibisanzwe se singa kwakundi tujya duhaha ni ibisanzwe akarabona mbese ibintu byose nyine uzagenda ubimenya gahoro gahoro kuko tuzajya tugenda dukorana buri munsi
bisubizemo neza bitaza byagiyemo. Oye, umitsi ya mbere umfashe ubiri hano nk'imitsi nk'ibiri ngere kukona ibicuruzwa bimwe. Tuzagufatanya nta kibazo ibicuruzwa byo ugenda ubimenya. Tubonye inyama, tubonye ibitotsi, tubonye gucumbagira, tubonye imvura irakubye. Nkwibuka neza ko kampani yacu ari ya yindi. Dukorane imiti. Ahandi hantu nta kindi kintu twemerewe kuvuga. Ariko chef, nari mfite igitekerezo. Nyuma yo kumenya izo slang tuzajya dukoresha iyo twahuye cyangwa turi mu bantu, byari kuba na byiza tuzicara undi munsi tupange ku buryo buri muntu azajya ajya kuri tere cyangwa se kuko iyi kampani izaba kampani mpuzamipaka tuzajya no mu bihugu byo hanze. So ikibazo nari ngiye kubaza, ni wowe bose wo uziranye n'abantu benshi bo mu nzego zo hejuru, wagira gutya ukatushakira n'ibyangombwa tujye tunambuka umupaka, wumve ngo ndi mu murwa mukuru w'igihugu runaka, ukamenya ngiriwe n'ikibazo aho ngaho, ukaba ufiteho n'abantu bawe badufasha byihutire. Ikindi gikurikiraho kuri icyo gitekerezo aho nakunganira, urabona turi intare zigomba kuba international. Ntabwo wagenda ngo ujye ahantu mu bihugu bitugiye duturanye cyangwa n'ahandi ku isi hose utazi Igifaransa, Icyongereza, Igiswahili. Intare mugomba gushyiramo akabaraga mukiga indimi. Ibyo byose bizaza tumaze kumenya communication n'abandi bantu bahanze. Ikindi rero, inyama ntahandi ziba ziba kuri busheri. Igihe twamaze kuvuga ko tugiye guhiga inyama, tuba tugiye kuri busheri. Ubwo kuri busheri ni hehe? Kuri tere, bise byumvikana aho ngaho. Kuko njyewe nshobora kuba twicaranye gutya mu inshuti zanjye, wenda mwagurishije ibibanza nshaka kubacika. Mu rugero nshobora kubabwira ngo njyewe ngiye kuri busheri ngiye gushaka inyama, umunsi nkeneye inyama, ukumva ko ari inyama ngiye gushaka. Kandi inyama zacu zikoze mu bipapuro bidasanzwe. Ndavuga za nyama intare turya. Oye, nta muntu uzongera gutinyuka iyi botique. Kandi njyewe ndaza kuguteza imbere ku buryo urwaga mu rugo n'akazi ufite. Sinjye wenda rimwe na rimwe wagiye gutegura ibyo uriya muziki wawe. Byanjye byo muziki ntago nzajya ngenda rimwe na rimwe gusa nyine. Ariko uri amasaha meza wazajya umuza kumfashamo, njye nabonye amasaha ya saa munani z'amanywa cyangwa nimugoroba. Oya, unahise umujura wamenya aza ryari? Njye reka nze ngufashe gucuruza ushaka amafaranga. Icyo navugaga n'uzaba wagiye nko ku recording indirimbo zawe. Mu minsi mikeya turaba dutangiye kugenda tumenya kuvuga Icyongereza, Igiswahili, Igifaransa ku buryo n'ubundi kuko hari ukuntu wabona waba ufite umushuti wawe, yaba umuzungu, yaba uvuye muri bihugu by'Abarabu, iyo ngiyo yaba uvuye muri za Senegal, hano muri Afurika, ariko ugasanga Ikinyarwanda ntacyazi, kandi ntiwayamukuraho izo nyama utazi ururimi akoresha. Uramutse urumenye kumukuraho izo nyama ni ikintu cyoroshye cyane, ni ikintu kiri simple. Ndabura nibaza ahantu nzahera mukuru wawe mubwira ko turi gukorana. Oya, ariko mukuru wanjye ntacyo akazi se mba ndimo. Ariko ndikubona harimo n'ibintu ngiye ntazi. Kwa n'udushokora tugurisha. Abana rero baradukunda ariko nawe wakarya ntacyo. Ayo magambo tumaze guhitamo gukoresha nk'intare, nje ndikumva ari ukuntu wayakoresha mu nteruro. Nkakubwira ngo kuva ejo narimo ncumbagira, mu gitondo nazindukiye kuri busheri mbona inyama. Mbonye inyama nayiriye ariko gusa yaneye ibitotsi. Ikibazo nahuye nacyo ni cy'imvura, ndirukanka.
Cheers. Enjoy your life. Thank you. Thank you.